yacu cyangwa ukongera ugakingura ijuru y'umugoroba tukongera tukakumenya birushijeho, mitima yacu ikongera ikakwizera, mitima itakigutegereje ikongera ikagutegereza, igicaniro cy'amasengesho cyazimye mu mitima kikongera kikubakwa, umuriro ukongera ukaka ku gicaniro. Kora umurimo wawe mu mitima yacu. Urugendo rw'agakiza ruraryoshye, surwa amaganya no gusuhuza umutima, dukingurira ijuru, dusogongere kuri uwo munezero w'agakiza. Cyatumye abasore bemera gupfa bakavuga ngo Imana dukorera ibasha kudukiza, ngo ariko nubwo itadukiza nuko hari icyo bari barasogongeye kiruta intebe z'ubutware bari barahawe, kiruta icyubahiro bari barahawe. Cyatumye ba Stefano baterwa amabuye ntibakwihakane nuko hari icyo bari barabonye. Mwami, dushaka agakiza kudutonyanga, turashaka umunezero umeneka, turashaka umunezero wuzuye, turashaka gusogongera ijuru tugituye n'aha ngaha. Dukingurira ijuru tukubone Mwami w'abantu. Nta muntu n'umwe uri hano waje guherekeza abandi, nta n'uwaje kota ku muriro w'abandi. Ijuru ryakinguka twese tukakwibonera Mwami w'abantu. Mu isezerano rishya nturi Imana dusanga mu rusengero, nturi Imana y'umutambyi umwe, uri Imana ya twese. Wabwiye abigishwa bawe Yesu ngo icyabakiza nuko wagenda, kuko nutagenda umufasha atazaza. Ariko mu gihe cyo gukora ku Mwuka Wera nuko umuntu wese yasingira ijuru, nuko umuntu wese yakingurirwa ijuru, nuko umuntu wese yakwibonera, nuko umuntu wese yakwiyumvira ngo intama zawe zumva ijwi ryawe, zirakuzi nawe urazizi. Nyemerera tukumenye Mwami birenze uko twari twarakumenye, nyemerera tukubone Mwami w'abami birenze uko twari twarakubonye. Birashoboka ko umuntu yasogongera ku bwiza bw'ijuru agituye mu mazu y'ibyondo, akirya gahunga n'ibishyimbo ndetse rimwe n'rimwe akanabibura. Birashoboka ko umuntu yasogongera iby'ijuru. Dusogongeze Mwami w'abami, dusogongeze ku cyakoretse mu cyumba cyo hejuru. Abagabo bahoze bafite ubwoba bwo gupfa bagasohoka bagwisha imbaraga, abahoze babyiganira imyanya bibaza ngo umukuru ninde, bagasohoka bahinduye icyerekezo. Dusogongere ku cyakoretse mu cyumba cyo hejuru Mwami w'abami, dusogongeze ku cyagenewe itorero kitari umugabane w'abisi. Dusogongeze Mwami w'abami. Nibwo indirimbo zacu zagira meaning, nibwo gusenga kwacu kwagira meaning, nibwo kuza guterana kwacu byagira igisobanuro kirenze guterana gusa. Ndagushimira ko atari kubw'imbaraga n'amaboko, ahubwo ari kubw'umwuka wawe. Yesu ngo yazamuye ijwi ku munsi uhereye iminsi mikuru y'Abayuda isanzwe, ngo aravuga ngo umuntu nagira inyota ze, ngo ibyo yabivuze yerekeje ku Mwuka Wera w'abamwizera bendaga kuzahabwa. Hanyuma aravuga ngo ukwizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Dufite inyota Mwami, niyo mpamvu twaje, tuza dukabakaba ariko tugufitiye inyota. Hari inyota iri ku rugero rutandukanye, ariko twese ko turi hano tugufite inyota. Bafite akanyota gakeya utwongere nyinshi, abafite nyinshi wongera utwigeze imbere mu bundi bwiru bwawe. Ngwino uba wa mbere mu mitima yacu, ngwino turutira abahungu beza n'abakobwa beza n'abafiyanse beza n'amafaranga n'amazu meza. Ngwino ufata umwanya wa mbere, turutire keya twahabwa n'abagabo n'abagore bacu. Ngwino turutire kubyara, ibyo byose urabifite kandi ni ibyacu, ariko ngwino bisumbe kuko ntugereranywa nabyo. Wanyemerera ukagira umuhungu n'umukobwa usogongeza ku butunzi bw'ijuru, akituye n'ahangaha, akiri muri aka kazi, akiri umuntu usanzwe. Urakoze Mwami, tuguhaye icyubahiro kuko gikwiriye. Ninde wagereranywa nawe? Ntawe. Mu bagizi ba neza ntawe, mu bagabo n'abagore b'imfura badahemuka ntawe wagereranywa nawe.
mu batunzi bishimira no gutanga ibyo batunze ntawagereranywa nawe, mu bavugabutumwa, mu bapasiteri beza bafite umutima umeze nk'uwawe ntawagereranywa nawe, mu bakristo beza babaye bo kwizerwa, bakizerwa bafite cyangwa babuze, bakakomaho bakomatana nawe ntawagereranywa nawe, ntawagereranywa nawe, urihariye, urisa, ntabwo tuzi kukuvuga nk'uko uri. Hari umunsi tuza kubona amaso ku maso, hari umunsi abamarayika bazaba bafite amatsiko, turimo twinjira mu bukwe bw'umwana w'intama, bavuga ngo abo ni bande? Ngo bariye ni babandi bakuye mu urya mubabaro mwinshi, ni babandi bameshe ibishura byabo mu maraso ya ntama. Hari umunsi utandukana n'indi minsi, hari umunsi tuzahanagurwa amarira ku maso, hari igihe tuzagera mu rurembo rutagerwamo indwara, rutageramo gusuhuza umutima, rutageramo gupfusha, rutageramo manke, kubura ko ariko kose, mu rurembo Siyoni, icyama tukazahurirayo, cyangwa ugasogongera jya utuye intanga. Urakoze papa, tuguhaye icyubahiro, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya, haleluya, ni mwiza. Imana ibahe. Murakoze kudufasha kuramya Imana. Mwuka wera buzure n'iryo sengesho ryanjye, agwirire muri mwebwe. Haleluya. Muraho neza? Hobe hobe hobe. Yesu ashimwe cyane. Muri amahoro? Muracyasenga? Imana ibahe umugisha. Murakoze gukomeza kuba ku gicaniro. Imana ibagire neza. Twari tumaze iminsi tutari kumwe. Imana yabanye nanjye mu rugendo, nagarutse amahoro, nari naherekeje abana mu mashuri. Imana yatugiriye neza. Haleluya, turashima Imana. Makuru ayo ntahagije? Arahagije. Imana niyo kwizerwa muri byose. Amen. Turimo twitegura iminsi yo gusenga, nubwo umwana w'Imana atagombye kugira iminsi, ariko hari iminsi tuba twifuza kwimbika, kwigira imbere ho birushijeho. Haleluya. Ariko twagombye kuba muri dufite ibihe byo gusenga. Rero ndabigukangurira, ndabikurarikira, ntuzaburi. Amen. Nifuza kuganiraho n'ubundi nukubwira Yesu ngo utwigishe gusenga. Ikindi ndagushimira imirimo yose dufatanya aha ngaha. Imana ibahera umugisha, mutanga ubutunzi bwanyu, mutanga umwanya wanyu kugira ngo ku gicaniro dukore umurimo tuguwe neza. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Nawe nkubwira niba uri umurinzi ku nkike, karibu tubane mu mirimo yose. Ibyo ubona bitameze neza burya niwe bitegereje. Haleluya. Nari nkubwiye ngo ibyo ubona bitameze neza burya niwe bitegereje. Karibu rero dukorane umurimo w'Imana. Imana ibahe umugisha. Ikindi niba utariyandika, twifuza ko mwakwiyandika kugira ngo tujye tubamenyesha abakuru ikintu uteganya inyigisho z'ibyiciro bitandukanye uzabibemo. Amen. Ikindi ushobora kugira inyota irenze ibyo dukora hano, ukifuza kubatizwa, ukifuza kuganirizwa. Turi kumwe n'abakozi b'Imana, Sandra watuyoboye, Mama Piensia, ngira ngo ntabwo hari uyu munsi ujye uyobora hano amasengesho, n'abajyanama beza mu by'uru rugendo. Turafatanyije, ushobora kwegera umwe muri bo, ushobora kunyegera, hanyuma tukaganira, tukagufasha muri izo ntambwe za mbere. Twize ko Imana izatugira neza, tukagira uburyo bwo kubona inyigisho twakwitiza urufatiro umukristo wese akwiriye kwiga. Haleluya. Petero yananditse aravuga ngo tube dufite iteka, twiteguye iteka gusubiza impamvu z'ibyiringiro byacu. Rimwe na rimwe hari igihe utazi neza ibyo wizera, wikundira Imana gusa, ariko biba byiza kugira inyigisho z'urufatiro. Rero twizeye ko Mwuka w'Imana azabidushoboza. Turagukeneye rero amasengesho yawe, kwitanga kwawe, kuko mu isezerano rishya ntabwo Imana yagennye ko hazakora umuntu umwe. Amen. Haleluya. Ntabwo ndi Mwuka wera wawe, nta nubwo ndi Yesu wawe. Ndi umukobwa kimwe nawe urimo gushaka Imana kimwe nawe. Amen. Haleluya. Rero Imana ibibahere umugisha. Gahunda y'amasengesho dufite, tuzaterana kuva ku wa mbere. Twagize umugisha wo kubona sale. Iyi sale isengerwamo n'abandi bantu batandukanye mu yindi minsi. Rero kubona iminsi ikurikiranye bisigaye bigoye, ariko turashima Imana ko iriya minsi twayibonye. Tuzaterana ku wa mbere, ku wa kabiri no ku wa gatatu. Tuzaba turimo dusenga kandi twiyiriza ubusa. Haleluya. Badaheruka kwiyiriza ubusa. Baravuze ngo amen. Muri abantu beza. Ni igihe cyawe cyo gusenga no kwiyiriza ubusa.
no kugabanya ibindi bintu byose byaba birangaza. Sibyo nshuti y'Imana? Haleluya. Tuzagira ibihe byiza, ndabyizeye ko tuzagira ibihe byiza. Mwuka Wera azaba ari kumwe natwe kandi Imana izatugirira neza. Turi kumwe na Pastor Senga. Ubuntu bw'Imana buri ku buzima bwe tuzabwakiraho, ariko turashaka Yesu. Haleluya. Sibyo nshuti z'Imana? Muzatumira abantu bafite inyota yo gusenga, tuzabibanemo kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, tuzajya duhura saa 11 n'igice nko bisanzwe. Nizeye ko Imana izabana natwe. Haleluya. Ndimo rero nifuza kukubwira, nanjye nibwira ngo dusabe Yesu atwigishe gusenga. Nifuza kukwibutsa utuntu dukeya ku gusenga, hanyuma tukongera tugafata umwanya wo gusenga. Haleluya. Utwigishe gusenga. Hari abana b'Imana beza, b'abantu beza, batari mu byaha, ariko igicaniro cy'amasengesho cyazimye mu mitima yabo. Igicaniro cy'amasengesho kizimishwa n'ibintu bitandukanye. Kizimishwa no gutegereza igihe kirekire ibyo wizeye ku Mana, ukabona ntibiza. Rimwe na rimwe ukumva wasenga, utasenga kumva nta kibazo, ariko biba ari ikibazo. Mu bintu by'agaciro dufite mu rugendo rw'agakiza, nyuma yo kuba dufite Kristo muri twebwe, nyuma yo kuba twarahindutse abana b'Imana, nyuma yo kuba twarahawe Umwuka Wera nk'ingwate kugeza igihe itorero Kristo azagaruka kuritwara, ikintu cy'agaciro ufite ni ugusenga kwawe. Ni igicaniro cy'amasengesho cyo mu mutima wawe. Umwanzi rero arabizi, niyo mpamvu azahagurutsa ibintu by'uburyo bwose kugira ngo azimye igicaniro cy'amasengesho cyo mu mitima yacu. Haleluya. Iyo tuje guterana, tuba tuje gukomeza ibihe byiza buri muntu asanganywe ku giti cye. Ntabwo tuba tuje kubitangirira ahangaha. Iyo usanganywe ibihe byiza n'Imana yawe, iyo ugeze mu rusengero byanze bikunze urafashwa. Indirimbo zicuranze neza cyangwa nabi ziragufasha. Gusenga umuntu yazamuye ijwi cyangwa yajyanye buhoro, urafashwa kuko usanganywe ibihe byiza byo gusenga ugiye gukomerezaho. Ariko iyo wabitakaje biragorana. Rero mu bintu umwanzi arwanya kandi asenya, yifuza kuzimya igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe. Akakizimisha gutegereza Imana ukagera igihe utakitegereje, akakizimisha amaganya y'iyi si cyangwa guhaga. Sandra yahoze abivuga. Ni ukuvuga ngo essence, kugubwa neza, kugira ibyibanze n'ibiruti by'ibanze byinshi bijya bizimya na by'igicaniro cy'amasengesho, kuko hari ibintu byinshi ubona udakeneye kubisengera, ariko n'amaganya nayo ajya azimya igicaniro cy'amasengesho. Imana itugirira ubuntu. Ibitotsi byinshi rero mu mwuka si mwebwe gusa, birakomanga hirya no hino mu itorero muri rusange. Ibitotsi byo mu mwuka bigenda bigwira. Niyo mpamvu dusaba Kristo ngo atwigishe gusenga. Haleluya. Ikindi nifuza kubwira abana beza bakunda Imana ariko batakiri expectant, badagifite icyo bagitegereje ku Mana, reka mbabwire ko ari ukwibwa. Haleluya. Nanjye iryo somo ryize vuba ahangaha, ntabwo maze igihe Umwuka Wera yongeye kuri nyigisha, ariko ni ukwibwa. Ni ukwibwa kwazanywe no kwirwanaho, turwana ku marangamutima yacu kugira ngo tudakomereka. Umva mbabwire uko bimeze. Nuvuga ngo hari ibintu warasabye Imana, usenga usaba Imana ko ikugirira ikintu runaka. Tuvuga urugero, uri umukobwa ukeneye ko Imana igukorera ubukwe, cyangwa se uri umugore urasengera ko umugabo wakizwa, cyangwa se urasengera ko umugore wakizwa, n'ibindi dutegereza ku Mana. Noneho bigatinda. Kera ugisenga bigitangira wabaga uzi ko buri mwaka biri bukoreke, siko bimeze? Cyangwa gukira indwara cyangwa kubyara cyangwa ibyo bintu byose dusaba ko Imana idukorera. Ukitangira urugendo rwo kwizera Imana wabaga uzi ko buri mwaka biri bukoreke. Noneho ukabona umwaka urashize, uwa kabiri ugiyeho, noneho agace ko gutegereza Imana kakazima. Ndetse ukavugana n'umutima wawe, ukabwira amarangamutima kugira ngo atazakomereka, ukayabwira ko nta kintu umutegereje, kugira ngo ejo nadakizwa, cyangwa ubukwe nibutaba, cyangwa akazi nikataza, cyangwa promotion nitaza, cyangwa no gutwita nibitaza, kugira ngo ejo utazakomereka. Ariko reka mbabwire ko ibyo ni ibintu byo kwirwanaho bitajyanye no kwizera. Haleluya. Biragatsindwa n'Uwiteka gusenga Imana tudategereje ko ari cyo yakora. Amen. Ndabibabwira kuko nanjye iyo ndwara mu minsi yashize nari nyirwaye. Gusenga utiteranya n'Imana ariko nta n'ikintu yitegerejeho, kuko wategereje bigatinda, ukabwira agatima kawe kugira ngo katazakomereka mama, ukakabwira uti uva, ashobora gukizwa cyangwa ntakizwe, ashobora gutwita cyangwa ntutwite, akazi kaza cyangwa nikaze. None rero uyu mwaka nta kintu dutegereje, ariko Mana turi kumwe, turagukunda, uri Imana ishobora byose, ibishoboye ite kandi ibyo ngibyo byaravuyemo. Reka rero mu gusenga kwacu ibintu byo kwirwanaho tubikureho, wongere wizere Imana y'ibitangaza. Haleluya.
wirwana ku marangamutima yawe, ntacyo atwaye, n'ibitaba ntacyo bitwaye, ariko hari igihe bizaba. Haleluya. Turakize, fatanya nanjye gukira. Haleluya. Ni Imana y'ibitangaza, ni Imana yabikora none, ni Imana yagukorera ubukwe mu mwaka umwe, mu kwezi kumwe, ni Imana yaguha akazi mu kwezi kumwe, ni Imana yakuzamura mu kwezi kumwe, ni Imana yamukiza mu kwezi kumwe. Haleluya. Wongera usengo yizeye. Bibiliya iravuga ngo ntibishoboka ko umuntu yanezeza Imana atagize gute, atizeye. Rero hari abana b'Imana beza dukorera Imana, ariko tubanye nayo, mbese turavuga ati mbese Mana twirwanyeho mu marangamutima ngo amarangamutima adakomereka. Ni ikintu cyo kwirwanaho kizimya kwizera kwacu. Haleluya. Mana yacu tugire neza, twizeye ko Imana izasubiza gusenga kwacu, twizeye ko nta sengesho na rimwe ritakara hasi. Haleluya. Muranyumva nshuti z'Imana? Igihe kimwe muri uko gukubitwa k'umutima, nk'uko wawe ujya ukubitwa n'uwanjye ujya ukubitwa, muri uko gukubitwa k'umutima nabwiye Imana, ariko Mana ubundi kuvuga ngo isengesho ry'umukiranutsi, ngira ngo narabibabwiye hari n'ubushize, isengesho ry'umukiranutsi igira umumaro iyo asenganye umwete. Kugira umwete ni ukuye, ko numva umwete nawe umazeyo ra. Kugira umwete harimo umutima, harimo n'ibyo wari wiyemeje kutabireka. Urugero, niba wari wavuze ko ari gusenga no kwiyiriza, hanyuma wagera saa 4 ugasoma ku mata cyangwa ukarya umuneke, ntuvuga ngo umwete ntawo. Isengesho ryose umuntu asutsemo umutima wose, na cya kintu ushobora kureba uri mu gisengera nka kiti cy'ubwana, ariko iyo gisutsemo umutima, iryo sengesho rikora ku ntebe y'Imana. Haleluya. Umutima wawe niko kuri, nicyo urimo kuvuga. Hanyuma umwete ni za ngamba. Ni wavuze ngo urabyuka saa 9, ubwo nyine ni wowe wabivuze, nta n'umuntu wabikuvugiye. Ni wavuze ngo uriyiriza, ni wowe wabivuze, nta muntu wabikuvugiye. Haleluya. Iyo ugeze hagati ukabivamo, ubwo nyine umwete ubushize. Amen. Gusenga rero kose k'umukiranutsi, mu yandi magambo k'umwana w'Imana, kuko dukiranurwa nuko turi muri Kristo Yesu, gusenga kose kugeretseho umwete, kose gukora ku ntebe y'Imana. Nta sengesho rero na rimwe wasenganye umwete ryatakaye. Haleluya. Umuntu udakunda kurya ni umuntu uburwayi. Hari igihe mu kinyabupfura cya Kinyarwanda tuvuga ngo twebwe ntabwo dukunda kurya, ariko reka mubwire ko iyo udakunda kurya burya uburwayi. Siko bimeze? Umuntu muzima yagombye kugira apeti. Rero kwibuza ibyo kurya no kubongeyemo kandi kete, kugabanya ibiganiro no kureba filime n'ibindi bintu bikurangaza bitungura umwuka wawe, no kuba wongeyemo umwete. Reka dushyire mu mwete, dushake mu maso y'Imana. Ni Imana iboneka. Haleluya. Ni Imana isubiza gusenga. Ntago ririya verse ryigeze risibika rivuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete, ntirizigera risibika, kuko gusenga k'umukiranutsi kuracyakorana n'Imana. Haleluya. Imana iracyagukoresha umurimo wayo nkuko muri Bibiliya ijambo ry'Imana havuga. Amen. Wongera utore kwizera kwawe, wongera usenge nk'umwana mutoya, ubwira Imana ngo ndabizi ko wabikora, n'uyu munsi wabikora. Haleluya. Nkomeje kukwizera, ndashaka ko igicaniro cyanjye kitazima, ndashaka ko uburyohe bw'agakiza butamanuka. Ikindi gicaniro cy'amasengesho cyazimye n'uburyohe bw'agakiza birajyana. Umunezero ugenda ugukamukamo. Igihe cyose uzumva uri umukristo udafite umunezero, hari ikintu uba wanyazwe. Haleluya. Kwizera n'umunezero w'agakiza biragendana. Iyo nabihiwe, kwizera kuba kwagiye. Ariko iyo ufite kwizera kuryoshye, mba ndyohewe. Ese mba ndyohewe, ibibazo byagiye biba bigihari, ariko mba mfite umunezero birusha imbaraga, uri hejuru yabyo. Haleluya. Mu byo ndimo gusaba Imana, kuko ndaryohewe cyane hamwe n'Imana yanjye. Ndakwifuriza kuryoherwa mu isengesho ryanjye. Rimwe nabwira Imana, Mana ntabwo nifuza kumanuka hano hantu. Reka twongere twigirane imbere. Ariko ibintu byo kumanukayo, kongera ukabunza umutima ukareba hirya no hino, ndumva ibyo bintu ntabikumbuye, ndumva ntabishaka. Niba nawe ufite uburyohe bw'agakiza, saba Imana kongera kwigira imbere, kutazongera kumanukayo. Haleluya. Umunezero w'agakiza uraryoshye nta kusa, ariko kubunza umutima gukubita hirya no hino, birabishye. Ni nkaho tudafite Imana nzima. Amen. Unyigishe gusenga. Haleluya. Iki kivuzo cyavutse abigishwa ba Yesu bamubonye arimo asenga muri Luka 11:1 ngo nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, databuja twigishe gusenga nkuko Yohana yigisha abigishwa be. Ntabwo ndi bukomeze isengesho hepfo, ariko kuki bamusabye ko abigisha gusenga? Bari bamubonye nanone asenga. Ikindi babonaga ko gusenga kwe byari byose kuzana
umusaruro. Haleluya, amen. Imana ishimwe ko abigishwa bari barasobanukiwe iri banga, batamubwiye ngo twigishe ibindi n'ibi, ahubwo baravuze ati ibyo ari byo byose ubuzima uyu mugabo tugendana afite abukomora hano hantu, kuko tujya kubyuka tugasanga yagiye, rimwe na rimwe nijoro turamubura yagiye gusenga, kuko Bibiliya ivuga inshuro nyinshi uburyo Yesu yasenze, mu nkoko azindutse, nijoro, mu rukerera, sinzi inshuro nyinshi asenga, ngo ari ahantu hamwe arimo gusenga, arangije umwe mu bigishwa bagira ngo bari bicaye bamureba gutya. Haleluya. Umwe mu bigishwa we aramubaza ati twigishe gusenga. Ndifuza no ko mu kanya tugiye gusenga, ariko ndifuza ko wabwira umwuka wera akakwigisha gusenga ku buryo igicaniro cy'amasengesho umutima wawe kitazongera kuzima, kitazongera kuzima. Mwanzi arimo aratunyaga gusenga, agateza abarokore b'iki kinyejana gusengesha. Ntabwo uzumva mbikubwira, uzahora wumva nguca intege mu gusengesha. Ese nuko ntagira umutima wasengera umuntu, ni ukuri ndawugira. Ariko nzi ko bigira umumaro mukeya kuruta wowe wisengeye. Iki kinyejana rero umwanzi arimo araduteza ubunebwe bwo gusengesha. Nta muntu wasimbura umwuka wera mu buzima bwawe, nta muntu wasimbura Kristo mu buzima bwawe. Ntekereza ko n'Imana ibifuhira igihe cyose isengesho ryanjye rigomba guca mu muntu ngo ufite amavuta ya bwoko ki wowe utagira. Ese nuko ntemera impano? Abantu bafite impano, abantu barakuze mu gakiza baraturusha, abantu bafite ibintu bamaranyemo n'Imana iminsi twabigiraho, ariko nta muntu wasimbura kwivuganira n'Imana kwawe. Ntawe. Iyo aba hari, Bibiliya iba yaramuturangiye, iba yaramutubwiye, kambwa Torotance kugira ngo usenga kwawe kwemerwe uzabanze ugere mu rugo kwa Sandra. Ariko ubwo Bibiliya itaturangiye umuntu n'umwe, nuko Data aragushaka, arashaka igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe, arashaka kumwibwirira. Kandi reka mbabwire, amajwi yacu yose araburyohera. Abafite abana turabizi, umwana w'umubebe utazi kubivuga, iyo abivuga biriya biraturyohera. Umwana mukuru yazi kubivuga neza nabyo biraturyohera. Data yifuza gusenga kwawe, akwifuza ukwanjye, wenda umaze imyaka 20 nisenga, akifuza ukwawe bitangiye uyu munsi cyangwa umaze imyaka 10, byose arabishaka. Haleluya. Ntugwe mu mutego w'iki kinyejana wo gusengesha, cyangwa kugira imbaraga zisenga uko tumaze kubitsinda, hanyuma n'abandi jyenyine bigakama. Yesu atwigishe gusenga. Haleluya. Nizeye ko mu misengere yacu tuzahavara impinduka tubonye. Ikindi twitegura gusenga nuko uburyo ufata Imana biramataringa. Imana ni umwami w'icyubahiro, ariko kandi Imana ni inshuti. Haleluya. Ntukabyibagirwe, Imana ni umwami w'icyubahiro, ariko Imana ni inshuti. Haleluya. Inshuti mwinjirana mu tudetaye utabwira rubanda rutambuka, ariko kuba inshuti abera bamwe batari twebwe haraho barabifashe nanone bayigira umuntu w'umujama, bibagirwa ko ari umwami w'icyubahiro, ku buryo guhicumuraho bitabatera ubwoba. Birakwiriye ko tubigendanisha zombi. Haleluya. Umwami w'icyubahiro wemeye kunyita inshuti nkabigendanisha byombi. Urugero, iyo nacumuye, iyo nakoze icyaha, nkamubwira ngo umwami mbabarira, ni icyubahiro cyinshi kuko nzi ko ari umwami wera, wifuza ko natwe tubabera nkuko nawe ari uwera. Icyo gihe imbabazi nsaba ziba zivuye mu mutima. Muribuka umugani Yesu yaciye w'isengesho ry'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Haleluya. Umufarisayo yaragiye yikoma mu gatuza kandi ngo asengera mu mutima. Ikindi mwite ku mitima, twite ku mitima yemwe abasenga. Haleluya. Tekereza ko umufarisayo atabivuze aho tuvuwa, ntabwo yakoresheje loud voice, yavugiye ngo mu mutima, aravuga ati wambonye mwami, ariko simeze nk'abantu b'abashenzi, abantu b'abanyazi bafeke. Yewe ntabwo icya 10 kibyo nunguka byose niyiriza 2 mu cyumweru. Ibyo yavugaga byari byiza, yari intambwe nziza, ariko umutima. Hanyuma wamukoresha w'ikoro, ntabwo Imana yamushimiye kuko ari umunyabyaha, ahubwo yamushimiye kubera umutima wabivuganye. Aravuga ngo Mana, ndi umunyabyaha, sinari nkwiriye no kureba aho uri. Arimo arasenga Imana y'icyubahiro n'igitinyiro cyinshi. Rero iyo twayicumuyeho, iyo wakoze bya bindi wari warasezeranye kutazongera gukora, ukwiriye kwisanga nk'umwami w'igitinyiro. Biragatsindwa n'Uwiteka kumenyera ibyaha.
kumenyera ibyaha, umuntu akaba yasambana mu bitekerezo akumva ntacyo bitwaye. Uziko mu bitekerezo ushobora kwambura umugore ubusa ukamuryamisha mukaryamana, cyangwa ukambura umugabo ubusa mukaryamana, mu bitekerezo ukumva ntacyo bitwaye, ukaza ukazamura amaboko ugakora umurimo w'Imana ukatereka. Imana y'umwami w'igitinyiro ni Imana ireba mu mutima no mu bitekerezo. Icyo gihe ibitekerezo byanjye byancitse bigacumura, musaba imbabazi z'ukuri, ndamubwira ngo umbabarire ko ndi umunyabyaha, dore ibitekerezo byanjye byongeye birandura, nta muntu ubizi nta n'umuntu ubireba, ariko we mwami urabibona, umbabarire. Hanyuma nk'inshuti ukongera ukamubwira turabizi ko nari naragusezeranyije ko ndazongera, ariko byananiye narongeye. Uko ufata Imana mu masengesho yawe biramataringa, ni iby'ingenzi. Ni umwami w'igitinyiro ariko ni inshuti, ntugatinye kumubwira. Umwanzi aradushuka akavuga ngo wagiye kure, wagize gutya na gutya, ngo ntukwiriye no kwegera Imana. Ahubwo nicyo gihe cyo kuyegera, nicyo cyamuzanye. Yazanywe n'abanyantege nkeya, ngo umuganga ntago akenera abazima. Nta muntu ujya ku murongo wa consultation kwa muganga ari bien important ameze neza, hajyayo waraye nabi nutameze neza. Nicyo cyazanye Yesu. Ntubimenyere ariko ntutinye no kumwikubita imbere, kandi si ngombwa ngo wiyite umunyabyaha ntabyo wagiyemo. Haleluya. Shaka kumbwira urugero numva rwiza tugeranyeho, ndashaka kunyigiza imbere, nyigisha kukwizera kurutaho, nyigisha gukunda ibyo ukunda. Haleluya. Tumara utuntu n'utundi mu mitima. Buriya mu mitima y'abantu habamo utuntu n'utundi tutitwa ibyaha, ariko utuntu n'utundi tudasa na Yesu. Ushobora kuba nta bitekerezo byanduye byanga abantu nta bigihari, ariko harimo utuntu n'utundi. Ukamubwira uti maramo utuntu n'utundi tudasa nawe Yesu. Haleluya. Twizere kuzava mu masengesho dufite impinduka mu mitima yacu. Nongera nari nkongeye kwibutsa ngo gufata Imana ni iby'ingenzi. Nongera nkubwira ngo uzaba ukomereza mu bihe byiza, gusenga no gukomeza ibihe byiza njyewe n'Imana twari dufitanye. Haleluya. Mu rwandiko rwa mbere rwa Petero 4:7 haravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Iherezo rya byose riri bugufi. Reka wenda aka gace ntitukiteho, kuko iyo tukavuze abantu bagira ngo imperuka irabaye, ako n'ubundi yarabaye pepepepe. Ni ibihe bya nyuma. Nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Haleluya. Mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Kwirinda ibisindisha harimo iby'inzoga. Bibiri ijambo ry'Imana yaravuze ngo mwe gutegekwa n'inda. Umurongo urandakaza. Uzi kunanirwa kwiyiriza ko tuba twabaye imbata y'inda? Mwebwe ntabwo barakaza. Uzi gutegekwa n'ubugari, ugategekwa n'umuceri n'akawunga. Ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Umuntu ashobora gusindishwa na televiziyo, agasinda umupira, agasinda chat yo kuri bya bindi byose ducatingaho, agasinda ibyo byose, yabuze ubwenge, yasinze, bijyanze bikunze umwete wo gusenga ntabwo uri buzi. Hari ibintu bica ukubiri. Iyo ngize ubwenge ngabanya isindwe n'ibinsindisha byose, hanyuma icyo gihe umwete wo gusenga utangira kuza muri njyewe. Haleluya. Gusenga biratozwa. Gusenga iyo tuvuga ngo haguruka, pfukama, genda genda, no kugira ngo uyu mubiri unebwa uve mu bunebwe, ureke kunebwa, utozwa gukurikira icyo umwuka arimo avuga. Nta kintu na kimwe kubera kizasimbura gusenga, nta na kimwe. Twagiye twihimbira ibintu by'ibihimbano byazanywe n'intege nkeya, byitwa ngo kuririmba no gusenga kabiri. Ngiyo sirimbye mbasenzi, iyo usirimbye ubusirimbye, niyo usenze ubusenzi. Turacyakundana? Ushobora gusirimba usenga, ariko nasanze kenshi biba birimo kurangara. Haleluya. Nyago natutse igisirimba cyane ko ntazi no gusirimba utagira ngo ari cyo mpfa nacyo. Haleluya.
ariko iyo twasenze biragaragara. Mose yazamutse umusozi amanuka afite kurabagirana mu maso. Iyo twasenze bimeze nka vidanje, ubu rutanse bugenda bugabanuka, ubu kamere n'ubuntu n'ubupfapfa bugenda bugabanuka iyo natindanye n'Imana. Urukundo ruke rugenda rugabanuka, utuntu tundimo tudasa na Yesu tugenda tugabanuka. Niba gusirimba bigabanya mwibizo bikakuzamo Yesu, Imana ishimwe. Haleluya. Ikindi gusenga n'ubusabane. Ubusabane buvukira mu kumenya uvugana nawe, ubusabane buzanwa n'ubucuti, ubusabane buzanwa no gutindana nawe. Icyo gihe amagambo yo kuvuga ubwiza bwe no kumubwira akaba atagicika kuko turaziranye. Imana itugirire neza. Ibindi mbona bivuga Mwuka Wera yubaka igicaniro mu mitima yacu kugira ngo kitazongera kuzima. Haleluya. Gusenga kuduhesha kumva, kandi kumva kuzirikanye no kwizera. Haleluya. Kuduhesha kandi kumvwa n'ijuru. Amen. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 18:7 kugeza kuri 7:8. Haravuga ngo ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na ninjoro, mbese yazirangarana? Ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Haleluya. Amen. Mana yacu tugire neza. Murabizi hagati harimo wa mugani uko yigishije abigishwa be gusenga avugiye kuri wa mucamanza ukiranirwa. Umukozi w'Imana Jean Jacques yamuvuzeho ubushize, nizeye ko mwafashijwe kuko narafashijwe aho narindi. Haleluya. Kandi Imana ibaha umugisha abakozi b'Imana babanye natwe, yaba Pastor Jean Jacques na Pastor Desire, nibagiye ko bivuga, ariko Imana ibaha umugisha. Haleluya. Ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na ninjoro, mbese yazirangarana? Nuvuga ngo gusenga kubyara ijwi ryumvwa mu ijuru. Ese Imana yarangarana abantu basenga ku manywa na ninjoro? Ntabwo yabarangarana. Yesu yatanze ruriya rugero avuga ngo niba umucamanza ukiranirwa yumva, ese Imana yo ntiyumva? Haleluya. Gusenga rero kuzaguhesha kumvwa, kandi gusenga kuzirikanye no kwizera. Ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi. Mu yandi magambo y'igicano cy'amasengesho kizimye no kwizera kwanjye kugenda gukamuka. Imana itugirire neza. Haleluya. Gusenga kandi kuzigisha umutima wacu guca bugufi, kuko hasenga udashoboye. Hari umuntu nyumvise? Hasenga udashoboye, ushobozwa na Kristo mu imbaraga. Nicyo gihe washyira amavi yawe hasi, kandi ufite ubwenge bwo gukora ibintu bigakoreka, ariko uzi ko ubwenge bwo mu ishuri budahagije, ariko uzi ko ubwenge bw'imigenzereze budahagije. Niyo mpamvu ushyira amavi hasi, kandi warize, kandi uri umuyobozi w'ikigo runaka simbizi, kandi ufite ibintu ushoboye mu isi banakwemera, ariko gushyira amavi hasi gusenga bigaragaza umutima uciye bugufi, uvuga ngo Yesu ndagushaka, nta kintu na kimwe nakwishoboza ntari kumwe nawe. Urugendo rw'agakiza sinarubasha ntagendanye nawe. Haleluya. Amen. Gusenga kandi gukingura ijuru. Mu byakozwe n'intumwa 4:29 kugeza kuri 31. Byakozwe n'intumwa 4:29 kugeza kuri 31. Haravuga kandi none Mwami Imana, reba ibikangisho. Intumwa za Yesu zari zivuye muri gereza, bari basenze, wa muntu arakira, abantu babuzuraho baba benshi. Wa muntu cya kimuga cyari ku irembo ryitwa Ryiza, hanyuma abantu barabahururira, barabafata, barabafunga n'ibindi bitandukanye. Hanyuma basohotse muri gereza bajya aho bagenzi babo bari, bajya gusenga. Iri rero ryari rimwe mu isengesho ryabo, barimo barasenga ngo kandi none Mwami Imana, reba ibikangisho byabo ngo bahagurukiye kubakangisha kutavuga mu izina rya Yesu. Ngo kandi none Mwami Imana, reba ibikangisho byabo, uha abagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe bashize amanga rwose, ukiramburira ukuboko kwawe kugira ngo gukize, gukore n'ibimenyetso n'ibitangaza mu izina ry'umugaragu wawe wera Yesu. Bamaze gusenga, aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuzwa Umwuka Wera, bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Haleluya. Gusenga kuzanyeganyeza ijuru. Haleluya. Batarasenga ibintu ntibyabaye, ariko bamaze gusenga ngo bari haranyeganyega, barongera buzuzwa Umwuka Wera. Aba ni babaga baherukaga kubatizwa mu Mwuka Wera ku munsi wa Pentekote.
haleluya. ariko barongera barasenga bavuga ngo mwami Imana twuzuza ubushizi bw'amanga, dore ibiturwanya n'ibitubuza kuvuga mu izina rya Yesu ni byinshi, ariko twuzuza ubushizi bw'amanga tubasha kuvuga mu izina ryawe, nawe wiramburira ukuboko kwawe ukize ukore. Ngo bakimara gusenga aho bari haranyeganyega, hanyuma bose buzuza umwuka wera, haleluya. Gusenga kuzanyeganyeza ijuru. Wirekeraho gusenga wikwemera ko Satani agushuka, nta kintu cy'umumaro nko gusenga. Dufite ibintu byinshi dukora by'umumaro pe, ariko nta cyasimbura gusenga. Reka bijye biba biza ari bikurikiraho, kugira neza, sociale, gusurana, reka bijye biza bikurikiraho, nabyo ni byiza, ariko uzabikora igihe kirekire nusenga. Kandi nudasenga uzagira igihe nabyo bigukamukemo. Wari ubizi imbaraga zashize mu muntu yumva nta mpamvu yo guhaguruka kujya kugirira abandi neza, ariko gusenga kuzatuma ibyiza washyizwemo n'Imana ukomeza kubikora mu myaka yose Imana izagutiza, haleluya. Bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuzwa umwuka wera. Hanyuma tujya gusenga, ariko nkumara ubwoba kuko dufite umuntu usengana natwe. Nibaza ko muhazi mu Baroma 8:26 kugeza ku 28, uko niko n'umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Kandi irondora imitima izi by'umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, ari bo bahamagaye nk'uko yabigambiriye. Uko niko umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Reka duhaguruke dusenga inshuti z'Imana. Umwuka wera azaniha iminiho itavugwa, ariko yifuza kunihira muri wowe, yifuza kuvugira muri wowe, azi igitekerezo cya Data. Umwuka wera arenda kumera nk'umuntu wabivuga neza, kwa kundi umubebe ashobora kuvuga ngo bebe by'ababebe, umubyeyi atazi neza ibivugwa. Umwuka wera abasha kubivuga neza. Iyo mbanjije ikidakwiriye n'ikidashyitse, Umwuka wera avuga ati nyamara akwiriye ibi. Niyo mpamvu dufite ibintu ibihumbi twahawe tutabisengeye, kuko Umwuka wera umufasha uruta abandi yatuniha iminiho itavugwa. Ntabwo ineza y'Imana yose iri ku buzima bwawe ari uko wayisengeye, ariko hari umwinginzi uruta abandi. Hari ufasha abera mu rugendo, hari uwabanye na ba Petero, hari uwabanye n'intumwa ari kumwe natwe, hari uwahagurukije abanyantege nkeya muri twebwe akaduhindura abanyembaraga. Aracyari kumwe n'itorero, aracyatoza abantu bose bafite inyota. Niwe ukorera umurimo w'Imana muri twebwe. Intwari zo kwizera zose twumva zose zashobojwe n'Umwuka wera, izo mu gihe cya kera n'izo mu gihe cyacu, n'abatwareba uburyo babanye n'Imana tukabona ni byiza n'ibyo kwifuzwa, bose bashobojwe n'Umwuka wera. Arahari kugira ngo agushoboze, arakuzi mu izina. Yumva gusenga kwawe, ugiye kubwira Imana ngo ubake igicaniro cy'amasengesho mu mutima wanjye, igicaniro kitakizima, hatse umuriro wawe. Ibihe byanjye byiza byo gusenga natakaje, ndagusaba Mwuka wera kugira ngo bigarure, umubwize ukuri. Mubwire ngo twadusengesha duhita dushira, ndaje ngo wongere unyubake. Mubwire ngo simfite imbaraga z'Umwuka wera, ndaje ngo wongere unyuzuze. Mubwire ngo ibyo nsoma muri Bibiliya bitandukanye nuko mbayeho, ndaje ngo wongere unyuzuze. Mubwire ngo nasengaga ntagifite icyo ntegereje, amarangamutima yanjye yarakonje, ndetse nanga kwengera kubabara kuko yababajwe. Ndagusenga ntakikwizeye, ndaje ngo wongere watse umuriro mu mutima wanjye, ndaje ngo wongere unyigishe kukwizera. Ndakwinginze ngo uzamure umutima wawe, ndakwinginze ngo ufungure akanwa kawe kuko uzi kuvuga. Nubwo waba ufite kutabasha kuvuga, ufite uko wavuga wenda gutandukanye n'ukonje, ariko uzi kuvuga, ufite umunwa. Imana yaguhaye ururimi kugira ngo uvugane nayo. Reka tuzamure imitima yacu, reka dufate kane kanya dusenge, tumusabe ngo yubake igicaniro cy'amasengesho. Ntabwo dushaka gusenga by'udutonyanga, gusenga uko twahuye n'abakanaka, umuriro uko waka kuko turi kumwe na kanaka, twaba turi twenyine. Gusenga kugakama, tukumirana, uburyo bw'agakiza bukadushiramo. Turaguhamagara uyu mugoroba w'Uwiteka Mana Nyiringabo, turagushimira kuri kumwe natwe. Mwuka wera uri kumwe natwe, uri kumwe natwe kugira ngo usengere muri twebwe, uri kumwe natwe kugira ngo unihire iminiho itavuga, unihire mu mitima y'abo bahungu n'abo bakobwa. Uri kumwe natwe kuri iki gicaniro, waraduhamagaye ngo dusuke gusenga kwacu hano hano, waraduhamagaye kugira ngo Mwami ukorere muri twebwe, waraduhamagaye nyagora ku ngoma kugira ngo amasengesho yacu nazamuka, aho
ahumura imbere yawe mwami, aje kuri cya gitereko mwami w'abami, cya kindi cy'izahabu, imbere yawe hajya amasengesho y'abera. Uwiteka Mana Nyiringabo, waraduhamagaye kuko iteka wifuza gukora mu isi, wifuza gukorana n'umuntu mwami w'aba. Turi hano abahungu bawe n'abakobwa bawe kugira ngo ukorane natwe, turi hano abahungu bawe n'abakobwa bawe kugira ngo usengere muri twebwe, ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete, ngo yari umuntu umeze nkatwe, ngo ariko asaba cyane, asenga cyane, avuga ngo imvura ntigwe, ngo imvura imara imyaka 3 n'igice itagwa, ngo nyamara yari umuntu umeze nkatwe, ngo arongera arasenga kugira ngo imvura igwe, imvura irongera iragwa. Ndasenze mwami w'abami, ngo igicaniro cy'amasengesho cyongere cyake mu mitima yacu, reka ishimwe ryakamutse ryongere rigaruke. Dufite impamvu ibihumbi zo gushima. Umwanzi yafunze amaso yacu, akora ku maso yacu kugira ngo tubone amaganya gusa, tubone ibituriza gusa, ntitubone ishimwe. Ariko dufite amashimwe, utarimo kuha abantu icyo ashaka, utarimo kurya icyo ashaka, ariko byibuze ararya. Ayiwe, utarimo kaza ashaka, ariko byibuze ariho. Ayiwe, dufite impamvu ibihumbi, dufite impamvu ibihumbi. Urimo kurizwa n'umugabo wadakijijwe, ariko byibuze urwo rugo narufite. Uwiteka Mana Nyiringabo, urimo kurizwa n'urubyaro, ariko byibuze yarashatse. Urimo kurizwa no gushaka, ariko byibuze ariho, afite ibyiyumviro bizima bitekereza gushaka. Dufite impamvu ibihumbi zo gushima mwami w'aba, dufite impamvu ibihumbi. Reka igicaniro cy'amashimwe cyongera kigurumane mu mutima we, aricyo uzasukaho imbaraga zawe, aricyo uzasukaho gukora kwawe. Reka icyizere twatakaje cyongera kigaruke uyu mugoroba, cyongera kigaruke. Uri Imana yumva, uri Imana yumva, ntabwo uri bayari, ntabwo uri umugizi wa nabi. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo ko ndi mubi nkamenya guha abana banjye byiza. Nari yitegereje sanga nifuriza abana banjye byiza, sanga ibyo ashobora kubaha byose ndabibaha, ibyo nashoboye mbabazwa nuko ntabibonye. Kandi njyewe ndi mubi mwami w'aba, kandi ngira iminsi yo guhindagurika, kandi ni umuntu uhinduka nk'igicu. Nankaswe, ibaze ko twavuze kutatwitayeho, ibaze ko twavuze kutitaye ku gusenga kwacu. Utubabarire mwami w'aba, turagarutse uyu mugoroba, turagarutse mwami w'aba. Ibaze ko twibwiye ko turi beza ku bana bacu kuruta wowe. Turagarutse mukunzi mwiza, ndasenze kugira ngo imbaraga z'amasengesho, igicaniro cy'amasengesho cyongere cyake mu mutima w'umukobwa wagitakaje, cyongere gisanwe mu mutima w'umuhungu wagitakaje, mu izina ryawe Yesu. Kuri icyo gicaniro niho uzabyukiriza impano, kuri icyo gicaniro niho uzabyukiriza ministry zigurumana zakumuriro wawe. Ayiwe, zikorerwaho n'ijuru. Reka niwemere ko kizima, ongera watse, ongera ukore ku maso yo mu mwuka, ongera ukore ku maso yo mu mwuka. Akubone mwami w'aba, muri kiriya kibazo akubone, muri iyo ngorane akubone, yongera akubone mwami w'aba. Amaso yongera kwizere, umutima wongera kunyoterwe, reka yongera kumbure kuzura umwuka wera. Dore yatakaje inyota yo gushaka iby'umwuka. Ongera wubake mwami w'aba, ongera wubake mwami w'aba, ongera wubake mwuka wera, mwuka wera ubaka igicaniro, ubaka mwami. Ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota yatakaye, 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 ongera ugarura inyota yatakaye. Ntitugikumbura impano z'umwuka, ongera ugarura inyota yatakaye. Nizo dukumbura, nizo kudukiza abantu ngo tubone twava imbere yabo. Ayiwe, ngo tudakorwa n'isoni duhagaze imbere yabo. Ongera ugarura inyota y'iby'umwuka, inyota y'iby'umwuka, inyota y'impano z'ukuri, impano z'ukuri, ubuhanuzi bw'ukuri, gusobanura indimi by'ukuri. Ongera ugarura inyota y'iby'umwuka. Dore nta bahungu bagikumbura iby'umwuka, dore nta bantu batoya bakibikumbura. Ongera ugarura inyota mwami, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota yo kukubona, yo kumva ijwi ryawe, yo kumva ijwi ryawe. Dore twakunze amajwi y'abantu, amajwi y'abavuga ubutumwa dukunda, amajwi y'abavuga ubutumwa dufana, twayakunze kuruta ijwi ryawe. Niyo mpamvu twatindana nabo, ariko ntidutindane nawe. Ayiwe, dutabare ko twakunze
abantu kurutsa wowe mwami w'abantu. Ntitubasha gupfukama turi twenyine, ntitubasha kwiherera turi twenyine. Ayiwe amashimwe y'abantu yaraturyoheye kuruta yawe nyagora ku ngoma. Tugarukeho, tugarukeho, tugarukeho. Hagurutse ingabo kuri iki gicaniro, hagurutse ingabo kuri iki gicaniro, hagurutse ingabo mwami w'abantu, ingabo zidategwa, ingabo zidategwa. Ayiwe kora umurimo mu mitima yacu. Nasomye ijambo ryo rirambwira ngo amatabaza ahumbaguza, amatabaza azimatana, wowe ntabwo yazimya. Ngo n'urubingo rusadutse ntabwo uruvuna. Nizo mbabazi zawe, nibwo buntu bwawe, ni kuri utandukanye natwe. Twebwe duhutaza ibitagira intege nke, duhutaza ibinyantege nkeya. Ibinyantege nke twifuza kugendana nabyo, tuba twifuza ko byigiraho tubigatambuka. Ariko umwihariko wowe uri Imana y'imbabazi. Urumuri rucumba ntabwo uruzimya, urubingo rusadutse ntabwo uruvuna, amaboko atenebutse ntabwo uyamanura, ahubwo urayazamura. Amavi asukumye ntabwo uyasunika, ahubwo urayakomeza. Uko ni kuri. Uri umutunzi w'imbabazi, uri umugizi wa neza. Ubaka igicaniro kitakizima. Muzamure mu bundi bwiru, muzamure mu bundi bwiru. Asogongera ku munezero w'agakiza. Muzamure mu bundi bwiru. Ijwi ryawe, yumva ijwi ryawe, ijwi ryawe riruta amajwi yose twigeze kumva. Ijwi ryawe riruta amajwi y'abadukunda, riruta amajwi y'abagabo beza n'abagore beza n'abafiyanse. Mbega uburyo dutegereza telefoni zabo turyohewe, mbega uburyo SMS tubwira ko badukunda tuziryoherwa. Ariko ijwi ryawe ese yari kumbura gutararyumva? Mwumvishe ijwi ryawe, mwumvishe ijwi ryawe aryamye ari mu nzozi, mwumvishe ijwi ryawe mu ntege nke yapfukamye imbere y'igitanda cye, mwumvishe ijwi ryawe ashyize amavi hasi aguhamagara mu ntege nke ya mwami. Muhe ibimutera inkunga, muhe ibimwigeza imbere, muhe ibimutera inkunga, muhe ibimubwira kuvuga. Ayiwe yatinda uri gute atarakwiyumvira ku giti cye. Mwumvishe ijwi ryawe bimutera kutava huri. Mwumvishe ijwi ryawe mwa, mwumvishe ijwi ryawe, mwumvishe ijwi ryawe mwa. Musange mu nzozi, musanze apfukamye ku gitanda cye, musange ari wenyine. Mwami ntabwo azi kuvuga, ntabwo azi kuvuga. Niyo mpamvu atanyoterwa no gutindana nawe, niyo mpamvu ibiganiro by'abandi biryoha kuruta gutindana nawe. Ariko wasogongeye ku mvugo yawe, wasogongeye ku mvugo yawe. Ahora yihuta ava aho abantu bari kugira ngo yiherane nawe. Ijwi ryawe riruta amajwi yose. Kubona mu maso hawe biruta ubundi bwiza bwose bwo ku isi twigeze kubona. Uruhanga rwawe ni rwiza. Muye kubona ku bwiza bwawe. Wabubonye ntiyongeye kugira ikindi kintu cy'isi yakumbura. Mwami muye kubona ku bwiza bwawe. Mu nyota afite, mu ntambwe ntoya yateye akaza hano nyaguhora kugo. Reka ubibare nk'umutima gushaka, reka ubibare nk'umutima gushaka. Yaje asiganwa mwami w'abami muri uyu mugoroba ndetse no muri iyi mvura. Reka ubibare nk'umutima gushaka, maze ugira ikintu ukora mwami w'abami. Umuhamagare mu izina rye ku giti cye, umuhamagare mu izina rye ku giti cye, ku giti cye, ku giti cye. Uri Imana ivuga. N'igihe mu isi haba hari urusaku rwinshi. Wavugishe Samweli ari umwana mutoya mu ihema batakikumva. Mana ya Isiraheli barayiteye umugongo, ariko wavuganye n'umwana. Uracyavuga nubwo igihe gikakaye, uracyavuga nubwo igihe gisa gitya. Muvugisha inshuti nziza, muvugisha kwiyumvire. Bizamubera imbaraga, bizamubera imbaraga, bizamubera imbaraga. Reka usuke ibyifuzo byawe imbere y'Imana, bimubwire nk'uko biri. Si ngombwa gusenge nkanjye. Mubwire ibiruhije umutima wawe, n'ibyagukamuyemo kwizera. Ongera ubimubwire, mubwire ngo babajwe n'iki n'iki. Papa uri inshuti nziza,
birababaza iyo umuntu afite ibintu bikojeje isoni runaka biri ku buzima bwe. Birababaza mwami, hari ibibazo byabaye nka etikete, byabaye nk'izina twitirirwa, umuntu amubona aturuka kure ntagatandukanywa n'icyo kibazo. Mu miryango barabizi, mu nshuti barabizi, mu bakorana barabizi. Tuje kubiguturana by'uyu mugoroba, tuje kugutura isoni zose n'ikimwaro cyadukoze. Uzana isoni zadukoze, uzana ikimwaro cyadukoze, ndabikuzaniye. Uzaniye amarira abahungu bawe n'abakobwa bawe barize, ndabikuzaniye. Barizwa n'ikimwaro, barizwa n'isoni, barizwa no gutinda gutabarwa, turabikuzaniye. Ibibaza ngo Imana yaciriye, tuje kubisiga ku birenge byawe uyu mugoroba, kuko tuzi kuri Imana yumva. Hajya habaho igihe cyo kuguranirwa. Igihe kimwe Yosefu waramuguraniye, inzozi zihinduka impamo. Ngo bene wabo bageze muri Egiputa, basanze ari umugabo ufite icyubahiro cyinshi cyinshi, baramuyoberwa, ntibamenye ko ari ka gasore k'iwabo kajyaga karota inzozi zisa nk'izidafite gahunda. Bagiye kubwira se baravuga ngo twasanze umugabo w'icyubahiro cyinshi muri Egiputa, ngo ategeka Egiputa cyose. Uri Imana igigurana, guranira uyu muhungu n'uyu mukobwa, mwinjize mu bihe byo kuguranirwa. Uri Imana yaguraniye Sara, aravuga ngo bazabyumva bose bazasekana nanjye. Ngo ninde warabwiye Aburahamu ko nzamubyarira umwana w'umuhungu maze gusaza mu busaza no mu bukecuru bwacu. Igihe kimwe wasekeje abatambyi, ababyeyi ba Yohana Umubatiza batakibitegereje. Uri Imana inyuranye ibihe, ntabwo mfite isoni zo kukuvuga kuri Imana inyuranye ibihe. Wanyuranye ibihe ku buzima bw'uyu muhungu n'umukobwa, wamuremera amashimwe n'ubuhamya. Wakura isoni n'ikimwaro ku buzima bwe. Urabishoboye kandi urabishaka. Bataragera i Kanani, ntabwo bishwe n'inzara mu butayu, wabahaye amano, wabakuriye amazi mu gitare. Hari abana bawe bafite aho bagana kubw'imihamagaro iri ku buzima bwabo, kubw'ibyo wifuza kuzakorana nabo, uko ni gukora. Ariko bahe impano y'ibyo kurya, impano yo gukundwa, impano yo kumva ijwi ryawe, impano yo kubwirwa ko batasaze, ko batataye umurongo. Hari igihe ujya uvuga hagati mu butayu, umuntu adaheruka ijwi ryawe, wavuga bikatubera inkomezi. Hagati umuntu atareba imbere n'inyuma, mwumvishe ijwi ryawe, amenye ko atasaze, amenye ko atari ibyo yibwiye, amenye ko atari ibyo yihimbiye. Inzira zawe zirenze izacu, imikorere yawe irenze iyacu. Ngo mwike iburasirazuba hitaruye iburengerazuba, niko inzira zawe zisumba izacu. Hari ibyo tutumva. Uyu munsi sinakumva impamvu Yosefu yagomba guca muri gereza. Uyu munsi sinakumva impamvu Yosefu yagombaga kubeshyerwa. Uyu munsi sinakumva impamvu bagombaga kumugurisha, kuko mu bushobozi bwanjye buke n'ubumenyi bwanjye bukeya, numva wari buterure Yosefu mu nzozi ukamwicaza muri Egiputa agatwara. Aho niho tugarukiriza kukumenya, aho niho ubwenge bwacu bugera. Hari ibintu byinshi uzakorana natwe tutazigera twumva impamvu zabyo, ariko duhe kukubona n'igihe tutabyumva, duha amaso yacu kukubona n'igihe tutazi impamvu yabyo. Ntabwo nakumva impamvu Aburahamu yarindaga kubyara ari uko ashaje. Ntabwo nakumva impamvu byasabaga ko umwana wawe agomba gupfa kugira ngo dukire, kuko nzi kuri Imana ishobora byose. Ngo ni ku
ubumenyi bwanjye naho bugarukira umwana, ariko icyo nzi uri Imana yo kwizerwa. Urizerwa mbyumva, urizerwa ntabyumva, urizerwa mbizi, urizerwa ntabizi. Ufite abahungu n'abakobwa, uzagerana nabo kure, uzakoresha ibihamba, ariko ntitubizi. Ubumenyi bwacu ni bugufi, kwizera kwacu ni kugufi, imirebere yacu ni migufi. Twibaza impamvu byaca mu bibabaro, tukibaza impamvu byatinda, tukibaza impamvu ntibibuza gusohoza imigambi yawe. Uyu mugoroba ongera ucishe kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bwe, gira umuremero ubuhamya bushya. Dufite ubuhamya ni koko, ariko twarabuvuze, abo tubana barabizi, twarabivuze. Turashaka ubuhamya bushya, turashaka andi mashimwe mashya, turashaka kwinjirana nawe mu bindi byumba by'ubwiru bwawe. Dukingurire ijoro tukubone, twuzuze umwuka wawe wera, twuzuze ubumana, twuzure Kristo, tuse nawe. Uratinya, turavuga ngo tuzakora ibirenze ibyo wakoze, kuko ujya kwa data wabivuze ntibisibike muri Bibiliya, no kwaruzi uko bishoboka. Reka uyu mugoroba tumaremo intege nke zose zatuma umurimo wawe utihuta muri twebwe. Maramo ubuswa, umaremo ubujiji, umaremo gukunda iby'isi, umaremo gukunda amashyi, umaremo gukunda amashimwe, umaremo kudandabiranywa n'iby'isi, umaremo ikintu cyose cyatuma udakora umurimo wawe uhambaye mu buzima bwanjye. Mara ibyo byose mu buzima bw'abahungu n'abakobwa, tumaremo urukundo rw'ibishira, tumaremo gukunda iwe, gukunda gusa neza, gukunda udukanzu n'utwenda n'utumodoka n'utuzu. Tumaremo urukundo rwabyo kugira ngo tubashe kwigirana nawe imbere, kuko kubitunga tuzabitunga, ariko twe kubitunga bidufata, twe kubitunga bifata imitima yacu, twe kubitunga bifata umwanya munini, kandi umwanya munini ukwiriye kubamo wowe. Ayiwe, tumaremo udufaranga, reka udufaranga twe kugira umwanya munini, kandi tuzatunga amamiliyoni, kandi tuzubaka ubwami bwawe, kandi tuzakora iby'icyubahiro. None udufaranga duke turerwa kudukiranukamo. Tumaremo urukundo rw'iby'isi, tumaremo kwizera amafaranga ari kuri konti zacu, akaba aribwo tuba secure, tukumva turatekanye kuko hari ubufaranga. Ayiwe, ayiwe, tumaremo kwizera imishahara ya nyuma y'ukwezi. Ayiwe, ibyiringiro byacu biriyo, naho biri, naho bigarukira. Nyamara isi yuzuye n'ibyawe. Dore sekirite yacu iri mu butunzi dufite. Koko abantu bakumenye, abantu bakuzi, abantu bazi ko ushobora byose, abantu bazi ko watetse ibiryo mu ijuru ukagaburira ibihumbi by'abantu mu butayu, tukananirwa kukwizera. Turenze uru rwego. Reka dufatanye gusenga dusaba Imana turenze uru rwego. Akazi ni keza, kugira amafaranga ni byiza, ariko n'urwego rugufi, rugufi kuba ibyiringiro by'umwana w'Imana bigarukira ku ngano y'umushahara we. Gukomera kwacu kukangana na konti yacu, gutakaza uburyohe bw'agakiza n'ibyiringiro byacu bikangana nuko nta mafaranga ahari. Reka dusabe Imana turenze aho hantu. Dukozwe n'isoni Mwami zo kuvuga ngo turakwiringira kandi twiringira amafaranga ari muri konti.
dukozwe n'isoni zo kunanirwa kukwiringira, kuko twabonye agenda agabanuka agashiramo akagera muri minus akagera muri mwe. Dukozwe n'isoni kandi tugufite nk'Imana ishobora byose. Isi n'ibiyuzuye n'ibyawe. Ndasenze ngo nyine abahungu bawe n'abakobwa bawe turenze urwego rugufi, urwego rw'ubuswa, urwego rwo kutizera, urwego rugufi uruturenze nyagora kongoma. Uko tukwita siko imitima yacu gufata. Tukwita Imana ishobora byose, ariko twashyizeho imbago, twashyizeho utudomo, tugira ibintu runaka turavuga ngo ibi byo byaranze. Tugarukeho Mwami w'abami. Ndagushimira kuri Imana yumva gusenga. Ndasenze gukomeza umurimo wo gusana igicaniro cy'amasengesho mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Reka duhinduke umuriro waka, umuriro ukongora. Aho tugeze hamere nk'uko wahageze, aho tugeze dutembesha ubuzima, aho tugeze dutembesha imigezi yawe, aho tugeze tukujyane kuko wuzuye muri twebwe. Mu miryango yacu ntibakuzi, uko umuriro wawe utaka muri twebwe. Turi abantu bahinduka nk'igicu, tuba tuvuga ubwiza bwawe hano, mu kanya tugashira isoni, mu kanya tukavuga amagambo atajyanye n'uko twakuvugaga. Mu kanya tukaganya nk'uko baganya, mu kanya tukakubura tukakuyoberwa nk'uko batakuzi. Bya bisi badashobora guhabwa natwe tukasa nkabo. Ngwino wuzure ubuzima bwacu. Urakoze ko hari icyo ukoze mu mitima yacu. Urakoze kurimo gusana igicaniro cy'amasengesho kitakizima, umunezero w'agakiza utagikama. Urakoze kuri butwumvise ijwi ryawe abatararyumva, kugira ngo bamenye ko utari igipindi. Urakoze kuri butwongerera inyota yo kugushaka no gutindana nawe. Ndagushimira Mwuka Wera ko wabanye natwe. Ndagushimira ko watuzanye tukaba mu banyamugisha babaye kuri iki gicaniro. Umugisha abahungu bawe n'abakobwa bawe batwajije mu gihe cy'imvura, bagatwarana bava mu mirimo. Ubaha umugisha kandi ubagwiriza imbaraga igitondo n'umugoroba. Umugisha abana bawe bakora imirimo itandukanye hano, iyo tuzi niyo tutazi, iyo duha agaciro niyo twebwe tutamenya agaciro kayo. Ubibahera umugisha. Komeza utuvomerere, komeza utwuzure. Duhesheje umugisha igihugu cyacu. Reka amavi y'Abanyarwanda gupfukamire, indimi z'Abanyarwanda zaturekure umwami. Udukize kugusuzugura, dukize ubwirasi no kwiyemera, dukize kugutera umugongo, dukize kwibwira ko dufite imbaraga zitagukeneye. Bidukize kuva ku muturage wo hasi kugera muri ofisi zo hejuru zifata ibyemezo. Ubu umwami w'iki gihugu, duhe kuguhagarara nk'uko bikwiriye, twebwe abitiriwe izina ryawe. Tubabarira aho tugutukisha, duhe gusa nawe kugira ngo tuguhagararire neza. Urakoze kumvise gusenga kose twasengeye imbere yawe. Tuguhaye icyubahiro, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya. Mani baha umugisha, bagire neza. Reka turamukanye dutahana amahoro ya Kristo. Urakoze gusenga. Naho kuwa mbere muzabyibuke, abaduhaye amanimero yanyu tuzongera tubibutse kuri SMS, ariko na kuwa mbere saa 11:15. Mwami Yesu abaha umugisha.